Muraho neza bakunzi bacu. Nanone ni Jojo nagarutse. Ndakeka tumaze kuba inshuti cyane. Nagaruye none n'indi nshuti yanyu yabibwira. Nanita Ingabire twagarutse kugira ngo dukomeze tuganire namwe. Okay. Ani uyu munsi rero topic yacu iragira iti ese imibonano mu ngo ni ngombwa? Ese wowe byumva utera ni ngombwa? Imibonano mpuzabitsina ni ngombwa mu ngo. Gute se? Impamvu ari ngombwa akenshi umuhungu abafite iwabo n'umukobwa afite iwabo ikintu kibavana rero iwabo kugira ngo agiye ku rwego rwo kubana ni imibonano mpuzabitsina kandi ikozwe neza. None Sani ntaguciye mu ijambo, ushatse kuvuga ko imibonano ari ituma babana? Imibonano mpuzabitsina iri mu kintu urugo rwubakiyeho. Kwako iyo idakozwe neza haboneka za gatanya nyinshi tugenda tubona. Ese gukorwa neza uvuga ni gute? Imibonano mpuzabitsina ikozwe neza ni gutya. Kubiseka sinaba bisekeje. Ntabwo bisekeje. Cyangwa ibyo kutubwira wewe urasekeje. Oya. Imeze gutya. Iyo umugore yarongowe neza akarangiza akenshi nyine gahunda z'umunsi we zigenda neza. Ni ukuvuga ngo atarongowe neza atarangije ntago gahunda z'umunsi zagenda neza. Abenshi abafite umushiha, abafite ibibazo, mbese hari ikintu bari kubura. Ese umugore utabikorerwa neza urabona hari abagabo hari n'umugabo utabikorerwa neza nago mvuze ku bagore gusa kuko imibonano ni y'abantu babiri nago ari y'umuntu umwe kuko imibonano mpuzabitsina ni y'abantu babiri bayikora kandi bakahuza bakaganira bakumvikana cyane numva ngo kandi bose baba banishimye yego bagakora imibonano mpuzabitsina bakarangiza bose iyo umwe arangije rero undi narangiza urumva ko bamutsikamiye. Urabyumva? Ndi kubyumva. Iyo rero mwese mubashije gukora imibonano mpuzabitsina muganira muhuje igakorwa neza. Eh burya haba harimo n'ikiganiro. None se sibyo? Ntagomba kubonekamo ikiganiro kugira ngo wa mugani. Kuko kugira ngo ibyo ukorerwa ubanze kubyumva arahugera akavuga ati ibi ntago mbishaka. Gira gutya. Ati ntago mbikunda. Ati hoya gira gutya ibyo ni ibintu bisanzwe nyine ku bantu bashakanye babaziranye ndumva nta mpamvu yo gutinyana ariko wa mugani bakaganira imibonano yabo igakorwa neza bakarangiza bose. None iyo umwe arangije undi narangize ni ikibazo ni nkuko twasangirira ku isahane ibyo bigashira wowe utarahaga nge narahaga siko bya bintu babitoroshye urumva ko ari ikibazo. None se nge sigara mfite inzara. Kandi iyo ufite inzara wajya gusaba n'umuturanyi ati ntabwo mwashije mume biravuze ngo mwese ni ngombwa ngo murangize sibyo? None Sani nkubaze wamenya umugore gute nyine urabona wamenya umugore udakorerwa imibonano neza cyangwa gutuba mu rugo rwe batuba ku rugo neza we n'umugabo we gute tugenda tubabona baca abagabo babo inyuma. Birashoboka se? Yego. Baca abagabo babo inyuma n'abagabo bagaca abagore babo inyuma. Akenshi abagabo nabo hari ukuntu ahugira muri business mu kazi agataya arushya akiryamira. Aka ni wa mugani ntungane nanjye ahungaho. Byarangiza umugore. Hari ikintu ntekereje wa mugani. Kwa kutwumva ngo abagore b'abagabo baca inyuma abagabo babo cyangwa ukabona abagore bari mu twana dute tw'udusore. Naho biba byaturutse. Ari ukuntu n'umugabo ataha afite gahunda yo kurongora umugore we akamwima, ahita arakara mu gitondo akareba akana gatoya, bamwe abagore. Ari umugabo ureba akana gato. Mutuma. Ariko nanone se umugore niwe ubitera cyangwa abagabo nibo babitera? Nabwo buri wese afitemo uruhare. Mu rugo urugo ntabwo rwubakwa n'umuntu umwe. Ibyo byo tukibuka ko atari umuntu umwe. Ni uguhuza imbaraga. Ibi ni uguhuza. Nimba umugabo wawe atashye akagera mu rugo akakubwira ibyo akeneye kuva no bishoboye hari ukuntu mwabiganiraho mukabihuza nk'abantu. Ariko utamu ari ukuntu umuntu anakwimuka unakwimanye nabi n'agasuzugo n'ibi n'umuzima musanzwe atari no kuvuga ngo imibonano rero nabo byo bituma urakara
ejo na ukahita uvuga ati nkurira ni igicubundi ariko nanone tugira inama abantu b'abadamu bajye bamenya nabo gufata abagabo neza kuko umugabo niba uri mu rugo umugabo agataha agasangura sanabi ntiwite dufresheri avuye mu muhanda yabonye abakobwa beza yabonye abagore beza bite fresheri nagira ngo nyine nk'aba mama baba bari mu rugo ndakeka n'urugo rufite isuka umugabo atashye agasanga wateguye ameza wisize urasa neza wambaye neza ndakeka no mu buriri haba hasa neza Sujya ndumone yaza simbuka amasafuri yakobaza ko mu cyumba asa gute si kibazo ubundi urugo rwubakirwa no ku bintu birebere pe rwubakirwa ku bintu byinshi kwako no kugirira umuntu sentiment nuko umuntu mureba nyine physically nago wasanga ukintu wamusizemo mu gitondo cy'icyambaye atakarabye umvura mushaka Nibya nagwa kuba mushaka ariko nimba usanze umuntu yoze ameze neza yicaye cyane batayicaye ari mu bindi ndatekereza ko niyo mibonano inakozwe yakorwa umuntu afite sentiment zo kuyikora nanone dushishikariza abagabo abagabo bidaba byaraje birego badakora siporo massage se babizi ko tuyikora massage irakorwa barabizi twabaza ni inkweto yo kugura wayibereka inkweto zirahari si barazi barazizi barazimenyereye hoya hari urebye umunsi uyu n'uyu munsi abuye munsi nabo abantu bashyashya n'abakobwa bakora massage aba mama abakecuru bereka neza ariko bereka neza unabasobanurire uko zikora aba izina nkweto ukuntu zikora zifite utuntu tumeze nk'utubuto iyo kandagiye rero turamanuka wazamura tukazamuka tuba turi kugenda dukanda imitsi yo mu kirenge kandi imitsi yacu ifite ukuntu igenda ihuririkanya niyo mu bwonko nyine mubiri wose urabyumva iyo ukandagiye uzumve nawe iyo ukandagiye nk'ikintu nk'ikirenge iyo wagendesha ibirenge nk'ikintu kikakwica ubyumvira mu mutwe cyane rero n'utu ngutu n'utu tubuto utu iyo ukandagiye tugenda tugukorera massage gake kugenda uzambara imitsi igenda irambuka kandi massage ni ubuzima urumva ibintu bigera mu bwonko bifite akamaro rero ntabwo ari massage y'inkweto yonyine wababwira naho bazisanga hari indi ari massage yindi y'umubiri iyo uyishaka uraduhamagara tukagusanga ahantu uri ahariho hose tukayigukorera umwanya wawe ufite hose turawukoresha ariko naho turi naho haba hahari ushaka kuza nabwo waza ntabwo bibujijwe ari abantu bagira akanya gato yavuga ati hano ni deplasa biragorana nawe kebwe turihuta turihuta cyane twakugeraho vuba cyane abaza natwe twaza nta kibazo ani wabahana nimero kugira ngo nimero ni ya indi ni 0786 76 537 537 niyo ngiyo muduhamagara mukadusangaho tukabaha serivisi nziza kandi ibanyuze bitavuze yuko uri hanze y'u Rwanda izi nkweto nazo awe uzikeneye izi nkweto zikeneye uri hanze twazi koherereza abantu barangura namwe kwazi baha turaranguza mukazigura kandi iyuje uri bwafata inkweto nyinshi nshuti zanjye turabagabanyiriza ku giciro ubundi giciro gisanzwe ku inkweto imwe ni 35 ariko urumva ufite umuryango cyangwa ufite gucuruza twakugabanyiriza nshuti zacu rero mugure zino nkweto massage ni nziza murabizi ruhura umubiri indwara nyinshi nizikugereho imitsi ibiki ibyo umuntu w'urubyiruko urubyiruko urwara imitsi muri iki gihe rwose uri kunsebya pe tugane rero nanjye nkeneye kuri massage kurangura inkweto wambona kuri ya nimero mana yanjye dukomezane ikiganiro cyacu kirakomeje ndakeka inkweto mwazibonye na massage nitwe gucuti zanjye nimuzongera kujya gukoresha ahandi natwe turahari twakomeje ku kiganiro njyewe twahe tugeze umbwira ukuntu kubaka urugo arakama ese ingaruka ziva mukuba mu rugo imibonano itagenda neza habamo amadivorce birazwi iyo umuntu wese atakora imibonano mpuzabitsina neza aratandukana n'uwo bayikoreye kubera ko nimba wowe utabishoboye arundi muntu wabishobora
tugenda tubibona ukabaza umuntu se muri urugo rwawe ko mumeze neza hari amamodoka ko hari igipangu hari ikintu gishya cyagukuye muri warugo wenda wenda kwerurira ariko ufite iwe akakubwira ati uriya mugabo wanjye ntago nta kintu azi gukora mu buriri pe yesu wembe nta kintu azi gukora bagabo mwe murumva nigize kumva story nize kumva story y'umuntu y'umuntu wakoze divorce hadashize amezi abiri akoze ubukwe kubera umugabo atarazi kurongora nanubwo atarazi kurongora ngo yarafite agapipi gatoya yaragaye yo umugore yabaye ingayi pe ntabwo yabaye ingayi ngo umukobwa we ngo yari yarabyaye umukobwa yari yarabyaye urumva we yarasanzwe amenyera ibintu by'imibonano mpuzabitsina noneho umugabo bangu nyine barakundana bakanasomana akagiye utekwa yamubwiye ati uwaretse akavuga ati oya tuzakuremera mpuzabitsina twakoze ubukwe bagiye kubana batararyamana baryamanye uwo munsi ubwo tuvuge ngo mbere yuko tubara n'abantu tujye dusuzuma uye ndikubwiye ko yari yarabyaye yari abimenyereye ntago nyine ibyo nyine nanjye n'abantu uwo yari yarabyaye none nyine kumva ko urumva we yayisi yagaye umugabo yaravuze ati yari yaramenyereye yavuze ati no mugabo ni ahantu yangeza ubwo tubivuge neza yari yaramenyereye w'umugerezayo ashaka ugera hagati umugabo utazi kurongora mana kristo birangira batabyoroshye muri izi ngo pe rero arabagabo mutaha mukangisha akazi none sani akazi umugore akagushaka akazi hoya ani twagira inama abadamu cyangwa abapapa ako twibande ku badamu kuko twebwe urabona turi abadamu tugira inama abadamu bafata neza ingo zabo gute kugira ngo imibonano igenda neza ingo zabo ze gusenyuka bazireba gihe inama namugira umugore nyine mugenzi wanjye ikintu cya mbere gukora imibonano mpuzabitsina bihera kuri fizikare kumuntu agusanze ntabwo umuntu yasanga usa nabi ngo byo akugire santima ibyo tubigeho tujye mu buriri bube bumeze neza ntabwo asange kuvura ari kugenda yikandagira mutekereze ko waryamana n'umuntu wapi ntabwo nyine uhita wumva ucitse intege ibyo rero tubivuyeho ubwo nyine dutangire ku isuku imeze neza ndumva ibindi byose bishobora kugira itangiriro rero igihe mugiye muri icyo gikorwa kijyaneho n'umutima wawe wumve ko hari ikintu ugiye gukora kandi kiri bugufashe na mugenzi wawe kikamufasha mukore imibonano muganira muri inshuti muri abavandimwe muri abagabo n'abagore mukore imibonano yumvikanyweho kugeza ku rwego murangiza mwese mukishima ku buryo buri wese ashobora gushimira undi ati urakoze n'undi ati urakoze wigenda umeze nk'unyine umeze nk'umuntu wera uri gutanga nk'umugabo ko ari byo ukora urangize ubwo ni ukuvuga ngo nshuti zanjye mwe bakobwa turi kumwe ubu niba abakobwa bo baba bataragira muri icyo cyiciro ndavuga abadamu turi kumwe ubu ngubu mujye muzirikana yuko niba uri kumwe n'umugabo nanjye nakangiye kubabwira muri gukorera imibonano mukabisoza kubikora mukarangiza ibuka kubwira umugabo ngo urakoze ngo birya nabyo birafasha kandi koko birafasha aho iyo umuntu akubwiye ngo urakoze ariko mvara akanuyongere umva ko hari icyo wakoze ari nibyo bajya bamenya gutanga neza mu buriri ariko hari umuntu byo uzi kugira ngo ariko umugabo agucike kuko utamuha neza mu buriri sino kumva ari iruhukije ukibaza nk'ibintu yari arimo azi nk'ubu yari ari gukora iki iruhukije yakoze iki akugabana niwe nati nawe yakoze ani twabwira abakunzi bacu rero badukurikira buri munsi uyu munsi nyine twe twifuje kubagezaho icyo kiganiro kuko twumvaga ari ngombwa nshuti zacu mumenye gufata neza abagabo kuko niwanga umugabo baragucika abagore baragenda basigaye bagenda nyine abagore bafate neza abagabo kuko abagabo murabizi ngo barabuze kagari dufite umugabo ejo bundi bataye ngo ntagaze kurongora cyanyabyo zanjye nuko ntamvugira mu kiganiro nyine ari abantu baba bamuzi baratandukanye umugabo umugore we yarivugiye bajya kwa gatanya ati ngewe uno mugabo nta kintu amaze mu buriri tu aramuta nshuti zanjye twabibutsaga rero tubanze tuvuge ku nkweto zacu nizo za mbere nuko ntabwo wakora imibonano mpuzabitsina udafite imitsi mizima nta n'ubwo iki gikorwa cyagenda neza ndakeka imitsi
mu bintu byose dukoresha imitsi igera ahantu hose iyo niyo turi mu buri rero imitsi igera kamara muri ibyo bintu ubwo rero twagana mwatugana tukabahereza inkweto tukabakorera massage mwatugana twabagana nimero zirahari no ku kiganiro dushiraho nimero mwaduhamagara ni karibu ni karibu murakoze ciao.